Yesu ashimwe, mbifurije amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi twatembeye, twagiye kuri wa musozi hahandi umuntu ajya gusenga agataha asubijwe, agasiga abwiye Imana icyifuzo cye. Twasanze wa mukobwa, muraho neza, Muraho neza. mukomere cyane. Yego. Amahoro y'Imana bane namwe. Amahoro y'Imana bane namwe twese hamwe. Yego, twagusanze hano, ukunda kuhaza, ukunda gusengera muri ubu butayu. Iyo utari hano uba uri hirya cyangwa se hino, twishimiye kuganira nawe. Amen. Ni karibu, murakoze. Bakunzi bacu, Imana iduhana umugisha. Imana y'amahoro ihabwe icyubahiro kuko yaturinze. Ni ubuntu buruta ubundi kubona ubyuka bikemera, watera intambwe bikemera, abandi babyutse bababika, ariko wowe ukaba ugejeje magingo aya ngaya ugihumeka umwuka w'abazima, nta buntu busumba ubwo ngubwo. Imana yacu ishimwe. Ndetse Amen. dufite ibimenyetso birenga kimwe, birenga bibiri, yuko Imana izatugirira neza. Ni ukuri. Yuko nta waje ku Mana ngo atahe amaramasa, nta n'uwayihungiye ngo imubwire ati sohoka, ahubwo Imana yaraduhishe. Imana yacu ishimwe, ihimbazwe. Ni ukuri. Mbazaniye ijambo rivuga ngo uba mu bwisho bw'isumba byose. Haleluya! Ese wowe uhungiye hehe? Muri ibi bihe uhungiye hehe? Aho ntiwagiye guhungira kwa bene wanyu? Aho ntiwagiye guhungirira ku mutware wawe ukavuga ati umutware wanjye arakomeye afite amafaranga? Oya, ahubwo hungira mu rwisho rw'isumba byose. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya! Tugiye kumanza dusenge, dusengere ijambo. Mwami Imana yacu, Imana nziza, Imana igira neza, nyakubahwa Imana, turagushimye yuko uri Imana yaturinze, tugushimiye ko wabanye natwe. Izina ryawe ryiza rihabwe icyubahiro, ingoma yawe niyogere mu isi no mu ijuru, ishimwe ni iryawe. Amen. Mwami Imana, twongeye kugera hano ngaha kuri uyu musozi, twaje muri ubu butayu kugusenga kugira ngo Mwami Imana ubwire ibyo wahindura. Turabizi neza yuko nawe hari igihe wazamutse ubwo Satani yakugeragezaga, icyo gihe wari uri mu butayu, wari uri mu bihe by'iminsi 40. Turabizi neza Kristo yuko hari ibyahindutse. Turagusabye rero turi ahangaha kugira ngo uturengere, ndetse buri umwe aba bose badukurikiye, buri umwe wese wadukurikiye, Mwami Imana, tuje kubaheka mu ngobyi y'amasengesho kugira ngo ubarengere, ubatabare. Ni wowe uzi kwifuza kw'imitima yabo, ariko ndagira ngo Mwami Imana uturengere, ubatabare, ubaremere amashimwe n'ibihamya bibemeza yuko uhari kandi uzahoraho. Amen. Imana yacu icyubahiro mu Amen. izina rya Yesu, amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amina. Tugiye gusoma amagambo y'Imana ari muri Zaburi ya 91. Haravuga ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye, ni igihome kinkingira, Imana yanjye niringira, kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbura. Azakubundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, Amen. cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihawe. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubone ibihembo by'abanyabyaha, kuko ari wowe buhungiro bwanjye. Uwiteka wagize isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kizakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Imana ishimwe. Amen. Dusobye aya magambo, mureke mbabwire, umusirikare ku rugamba ntabwo ajya gupfa kugera ku rugamba atarabanje kwitegura. Imana ishimwe, aba yaraciye ku ikosi, yarize gutera ingumi, yarize gutera umugeri, yarize karate kugira ngo azabone uko ajya ku rugamba. Imana ishimwe. Rero ntabwo umuntu ajya ku rugamba atarabanje gutozwa, atarabanje kugira ahantu anyura. Haleluya, Imana ishimwe. Rero ijambo ry'Imana yatubwiye ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azaba mu gicucu k'ishobora byose. Ese wahungiye he mu bihe nk'ibi? Igiteye ubwoba cya nijoro ntabwo kizagutanga, nta nubwo kizagera iwawe. Haleluya. Amen. Turi mu bihe bikomeye, ndetse haleluya, abantu barabizi neza. Neza, Imana ishimwe. Hari ibintu biri kuba, ariko guba mu rwisho rw'Isumba Byose azaba mu gicucu k'Ishobora Byose. Imana ishimwe. Ngo ndetse igiteye ubwoba cyane ijoro ntabwo kizagera ubwoba, ntabwo kizagera mu rugo rw'iwawe, ntabwo kizegera ihema ryawe. Haleluya, haleluya. Amen. Igiteye ubwoba cyane ijoro ni igihe uzumva ibintu bisa nk'amasasu, ukumva ntacyo bikubwiye, ukumva ko ushinganye. Igiteye ubwoba ni igihe umugabo wawe uzakubwira ngo mva imbere, ukuntukira, kandi mwarasezeranye, mugasezerana mukundanye. Icyo ni igiteye ubwoba. Haleluya. Igiteye ubwoba ni igihe uzaba uri guteretwa, umuntu muri gupanga ubukwe, ukumva arakubwiye ngo nabivuyemo. Haleluya. Ukumva de yabivuyemo, ukumva yagiye. Icyo ni igiteye ubwoba cyane ijoro, ariko ntikizagukanga. Igiteye ubwoba cyane ijoro ni igihe abana bawe wabonaga amanota biri kugenda neza, ariko wajya gusanga ukareba iruhande ukabona byanze, ugasanga yabaye uwa nyuma. Icyo ni igiteye ubwoba cyane ijoro. Haleluya, haleluya. Amen. Imana yacaga icyubahiro. Igiteye ubwoba ni igihe uzaba uri mu kazi uzi neza ko ushikamye, ariko ukajya kubona message ngo mu rwego ngo rwo kunoza imikoranire myiza ngo tubaye tuguhagaritse. Icyo ni igiteye ubwoba. Biragusaba iki? Biragusaba gukomera ugashikama, kuko Imana yakubwiye ngo uwo mu rwisho rw'Isumba Byose. Imana ishimwe. Ni igihe uzaba uri umugabo, ariko kujya kwishura bikakunanira, ideni ryarabaye ideni, ariko kuba mu rwisho rw'Isumba Byose. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Ngo ndabwire Uwiteka ngo uri ubuhungiro bwanjye. Ese wahungiye hehe? Ese wahungiye hehe? Igiteye ubwoba cyane nijoro ntabwo kiri kuza ukajya guhungira mu bagabo kugira ubone amafaranga yo kwishyura ideni, kugira ngo ubone amafaranga y'inzu. Ese igiteye ubwoba cyane nijoro, wa mubyeyi, ko kiri kuza kiri gusanga uhagaze hehe? Imana ishimwe, ihabwa icyubahiro. Igiteye ubwoba cyane ijoro, ese wa mukozi w'Imana we, igiteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza kiri kugusanga he? Aho ntabwo uri guhita wicira inzira. Aha abantu b'iki gihe turi kwicira inzira, turi kubona igiteye ubwoba kije, tukajya gushakira ubwihisho mu baturanyi, tugashakira ubwihisho muri ba bandi batizera Yesu. Ese igiteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza kiri gusanga ushikamye hehe? Haleluya, haleluya. Igiteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza, wa mupapa we, oye, ko kiri kuza, aho ntabwo uri guhita ujya mu bandi bagwa. Haleluya. Igiteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza, wa mukobwa we, wa mukobwa we, wowe uri kwiga ukabona biri kwanga, igiteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza kiri gusanga uhagaze hehe? Ni ikibazo. Abana b'abantu turi kwicira inzira, ntabwo tugishaka gukorera umwami. Ayiwe, oya, ntibikabe gukeza abami babiri. Niba ari Imana ukorera, reka werure. Haleluya. Icyo nzi cyo, ntabwo izemera ko intore zayo zitakira ku manywa nijoro. Haleluya. Ntabwo izemera ko intware zayo ziyitakira amanywa nijoro. Ahari uyu munsi byakwanga, ahari uyu munsi ntiwafatisha imbabura. Haleluya. Bakatwitiranya kuko dusangiye ibyago, bakatwitiranya yuko dusangiye icyago, bakabigira kenshi baturusha n'ubutunzi, bakagenda mu modoka wowe utagira n'igare, imbwa ze zigahaga wowe imbabura imanitse, ariko hora. Haleluya. Bana b'abantu, ese igiteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza kiri gusanga uhagaze hehe? Haleluya. Ariko ihangane, ihangane, ku munota wa nyuma igize nk'Imana. Wowe komera, wowe komera. Haleluya. Komerera mu burwayi bwawe, wicogora. Komerera, komerera mu kubura inzu, ideni. Yayiwe, hari ibihanda muri iyi si, hari ibihanda, ariko biragusaba gukomera, biragusaba gukomera. Ntabwo izemera ko intore zayo ziyitakira amanywa nijoro, ariko abana b'abantu turi gushaka kwicira inzira. Haleluya. Ariko mwanduye ryari? Abarokore twagiraga agahinda tukajya gusenga, tukihererana n'Imana, none agahinda karatwica, tukajya kubwejura muri karitsiye, tukajya kwitaranga. Mwabaye mute? Mwakwibikira ibanga, mwakwibikiye ibanga. Haleluya, haleluya. Ese giteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza kiri kugusiga uhagaze he? Ni ikibazo. Giteye ubwoba cyane ijoro ko kiri kuza, wa mupapa we. Umubyeyi wawe yagira uburwayi, aha ngaho uracyamurwaza. Abarokore ba kera, ayiwe, batangaga keya. Umugore wawe yarwara, ukamurwaza, ariko ubu ngubu ari kurwara, ukamubwira ati: "Bugiye kurwarira kwa mama wawe." Ese wa mubyeyi we, igiteye ubwoba cya nijoro ko kiri kuza, kiri kugusanga hehe? Aho ntabwo kiri kugusanga mu kabari. Abagore ba kera batinyaga no kwinjira mu kabari karimo inzoga, none ubu ngubu nawe ni ukugenda. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana igiye kuza, Imana igiye kuza, ariko sinizira gusanga he. Imana igiye kuvuga, buri wese ahemberwa ibyo yakoreye. Ese uzahemberwa iki? Byaba bibabaje kuba waragiye mu butayu, kuba waragiye za Kanyarira, imisozi warayimaze, ku munsi w'urubanza kakubwira ati: "Mva imbere wa nkozi y'ibibi we, sinigeze kukumenya." Ayiwe, byaba bibabaje kuba uri umubyeyi wahagaze imbere ukabwiriza, ariko nyuma yo kubwiriza ugahindukira ukajya mu bintu by'ibikozi by'ibibi, ukajya kongera gukeza undi mwana. Byaba bibabaje kujya tuba twarakubonye imbere, ku munsi w'imperuka tukabona ntabwo uryinjiyemo. Icyiza n'impumyi ntabwo iyo nzira izayiyoba. Ikibabaje ni uko abitwa ko bakijijwe bazabera abandi ibiraro. Ikibabaje ni uko wa wundi wabwirije iby'agakiza we ntako afite. Ikibabaje ni uko, ariko Yesu we, Imana ishimwe. Ikibabaje ni uko wa mupasiteri we iyo nzira utazayinjiramo. Ikibabaje ni uko wa muhanuzi we iyo nzira ntabwo uzayinjiramo. Ugihanura ukavuga ngo iravuze itavuze. Wa mubwirizabutumwa we uri kujya kubwiriza ubutumwa, ukabanza ukajya kwinyuza muri kwe, ukajya kwinyuza hahandi, ukajya kuri mimbara, iyo nzira ntabwo uzayinjiramo, uzabera abandi ibiraro. Mwa babyeyi mwe muri kwica future y'abana batoya, kuko ayiwewe, mwabakoresha mwe muri gushaka gukoresha abana ari uko bamanjije kubahereza ruswa, iyo nzira uzi ubwenge yakwishingikiriza ku Mana, akaba mu mababa yayo, akaba mu bwihisho bw'Imana, kuko igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo abasenga Data mu kuri no mu mwuka. Haleluya! Ikibabaje ni uko wa wundi wahagaze imbere ariko tubwiriza ubutumwa bwiza, tuzajya gutungurwa tukabona nawe urahiye. Ese wakwihanye, wakwihanye ugaca bugufi Imana ko yiteguye kukubabarira, Imana ko icyicaye ku ntebe y'imbabazi? Wahindukiriye, wahindukiriye ukava muri ibyo byose, ukava muri ibyo byaha, wa mukobwa we. Ariko Imana iragusezeranya ubukwe bwacu, ukajya gusambana, warangiza ukavuga ngo Imana ntabwo yavuze, ukavuga ngo umuhanuzi yaravanye. Ese ko umugabo warangije kumwiha, uracyari gusengera ubukwe bw'iki? Uracyari gusengera umugabo w'iki, ko umugabo warangije kumwiha? Ayiwewe, ariko Mana, ariko wasenze Data mu kuri no mu mwuka ntabwo azamwara, nta nubwo igiteye ubwoba cya nijoro kizagira icyo kimutwara. Uwasenze Imana by'ukuri, niyo ubushomeri bwaba bwinshi, icy'ingenzi ni uko abikiwe ikamba. Haleluya! Ngo n'abakera ibyo byose twifuza barabyifuzaga, ariko barabirebaga bakabibona nk'ibitariho, bakabibona nk'ibibambwe, ariko twebwe turi kubibona tukabona ahari, tukabona ni ibintu turagenda tugashikira. Ariko si mwabakozi b'Imana mwe, mwakwihanganiye ubutayu, ko nyuma y'ubutayu hari Kanani, ko nyuma y'ibyo byose hari Kanani yadusezeranije. Niyo yaba harimo abagabo barebare, tuzabajya nk'imitsima. Niko ba bagabo bagiye gutatikana baraje babwira Mose we ati: "Kanani twaharebye, ariko hari abantu barebare." Imana ishimwe ngo. Ahubwo hari uwazanye ijambo ry'ihumure, ati nubwo baba barebare tuzabajya nk'imitsima, kuko Imana yayidusezeranije. Ihangane, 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 mwihangane mwa babyeyi mwe. Turabizi neza ko kubona umwana wawe yabuze ibiryo birajyana, ariko ihangane, ihangane. Nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Imana ishimwe. Ngo ariko ngo uzabirebesha amaso yawe gusa, ubone ibihembo by'abanyabyaha. Wowe komeza agakiza kawe, komeza urufatiro rwawe, ngo uzirebere ibihembo by'abanyabyaha. Haleluya! Ngo uzabirebesha amaso, uzavuga uti uriya ni wa wundi twasenganaga, uriya ni wa wundi wabwirizaga, uriya ni wa wundi wazamukaga umusozi. Ngo uzabirebesha amaso, ngo urebe ibi byaha byabo ukuntu bazaba bari kugerwaho n'ikibazo. Icyo gihe ngo nanjye ndi mu ijuru, ngo muzasenga nzabima amatwi yanjye. Ahari hari igihe uri gusenga ariko wararangije kwicira inzira. Ese wa mubyeyi we, naho watambikiriye? Imana ishimwe. Ngo kuko ari wowe bugingo bwanjye, ngo Uwiteka wagize Isumba byose ubu buturo. Imana ishimwe. Ngo nuko nta kibi kizakuzaho. Ndagira ngo nkubwire wa mukristo we, ngo nuhagaze yirinde atagwa, kuko ibihe turimo birakomeye, hari gusaba kwambuka intwarane. Niba unumva uhagazemo neza, wirinde utagwa. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Ariko nawe niba uzi ko igiteye ubwoba cya nijoro cyaje ugahunga, ariwe nubwo cyaje nawe ugakomeza ugashikama, wirinde utagwa. Tugiye gusenga Imana yongere itugarukeho, yongere iduhereze agakiza, kuko niyo buhungiro bwacu, niyo samba itarumba. Mana yacu, Mana nziza, Mana igira neza, Mana turagutakambiye uri mu gihugu cyo mu ijuru. Ayiwe, twakoze Kirisito ibiguteye isoni, twagusubije ku musaraba kandi waratubambiwe ukavuga ati byose birarangiye, ariko twagusubije ku musaraba. Ababyeyi bagusubije ku musaraba, bakobwa twagusubije ku musaraba, urubyiruko twagusubije ku musaraba, abapapa twagusubije ku musaraba. Ariko ngera utugarukeho, giteye ubwoba cya nijoro cyaraje, cyaraje twicira inzira, cyaraje turahunga. Ariko ndakwinginze kugira ngo wongere utugarukeho, twongere tubumbukirwe mu mahema yawe, wongere utubundikize. Mana turengere, turagutakambiye muri ibi bihe bigoye umugenzi, duhereze imbaraga, uduhereze imbaraga. Ariko Yesu dufite ibyifuzo, nyemerera Kirisito tumaze kwitekerezaho, ongera Kirisito, ongera udusubize kwiyubahisha, wongere udukomeze, wongere uduhereze inyorosharugendo mu izina rya Yesu. Abemeye kwakira nk'umwami n'umukiza, bahereze imbaraga, ubakomeze, ubahereze Kirisito, ubahereze inkomezi mu rugendo. Muri iki gihe biragoye, muri iki gihe biragoye, ariko ntawe uzitwaza ngo niyumvise, kuko n'impumyi iyo nzira ntabwo izayiyoba. Ngakomeze uturengere, dusengeye igihugu cyacu, duhereze amahoro n'umutekano none n'iteka ryose. Amen. Amen.